Miss Jojo, karibu sana. Aha. Just say. Umeze neza? Assalamu alaikum. Muraho. Muraho, umeze neza? Chai rahunga. Ahunga wa nisa. Fresh. Turaho, turashima Imana makuru yanyu. Alhamdulillah, njye meze neza, ndashima Imana. Wowe? Nanjye nuko. Na umeze neza? Nanjye ndashima Imana. Nice. Umwaka wawutangiye gute? Umwaka ugeze he? Uhagaze gute kuri wowe? Umwaka kuri plan zawe? Uyu mwaka alhamdulillah natangiye nshimira Imana ko Imana yaraturinze imyaka yose ishize duherukana kera ngiye nawe niyo mpamvu nanjye kuvuga ngo imyaka myinshi kiri kumbaza umwaka umwe umwaka watangiye neza turashima Imana Imana yaraturinze Imana duhaye igihugu cy'amahoro ni hake muri Afurika abantu bakora amatora akarangira bakarahira nta n'umwe ufite ubwoba so ibyo byose rero ni ibintu dushima Imana ko yaduhaye amahoro igihugu cyiza kuri gahunda zawe byagenze gute kuri gahunda zanjye navuga ko byagenze neza overall kubera ko umuryango wanjye uri amahoro akazi kanjye ni amahoro n'abashuti banjye ni amahoro ndetse no mu migambi yanjye na plan zanjye nazo ndabona zirimo ziragenda neza urumva rero ko nibyo gushima amen byose bimeze neza arakoze cyane turi kumwe na Miss Jojo ari benshi bifuje ko dukorana ikiganiro Imana ishimwe ko byabaye kandi bikaba ku munsi mwiza ariko mbere yuko dukomeza ikiganiro reka mbanze ngende kuri introduction tubanze turebe speech ya nyakubahwa umukuru w'igihugu Paul Kagame hari ibyo nshaka kukubaza muri iyi myaka itanu agiye kuyobora u Rwanda muri iyi myaka itanu hari byinshi tugomba gukora ariko nanone ntago ari twebwe gusa tugomba gufashanya kugira ngo bigende neza reka tubanze turebe speech y'umukuru w'igihugu ubundi tuze kugaruka dukomeza n'ikiganiro hamwe na Miss Jojo nishimiye kongera kubabera umuyobozi ariwe perezida muri manda nshya dutangiye ibihe byo kwamamaza n'amatora tuvuyemo byatubereye twese abanyarwanda igihe cy'ibyishimo ndetse bigaragaza ko twanyuze miliyoni z'abanyarwanda bitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza kandi hafi ya bose baratoye ntabwo ari imibare gusa ahubwo birenze ibyo twiboneye n'amaso n'ibyo twanyuzemo muri icyo gihe ukuri kurivugira abanyarwanda twagaragaje ubumwe n'intego duhuriyeho yo kwigenera ahazaza hacu iki nicyo tumaze iyi myaka yose ishize duharanira mu bihe byo kwiyamamaza twumvaga kenshi kuri benshi ya ntero yagiraga iti ni wowe ariko mu by'ukuri sije jyenyine ahubwo ni mwebwe ni twese hamwe
ubu rero tugomba kongera kureba imbere ahazaza. Mu myaka 30 ishize twageze kuri byinshi kandi byiza. Ariko nanone haracyari byinshi tutarageraho, ariko tuzageraho mu myaka iri imbere. Iyi manda nshya rero ni intangiriro yo gukora ibirenze kugira ngo ibyo twifuza tubigereho. Kuki se n'ubundi tutarenza ku byo twakoze? Kubitekereza ntabwo ari ukurota, birashoboka, bizashoboka. Twabikora kandi tuzabikora. Ikingenzi muri byose turi hamwe, turi umwe, kandi ndagira ngo mbashimire cyane kongera kumpa icyizere, ariko kandi munakinshyigikiramo. Iryo ni ijambo ry'umukuru w'igihugu yagejeje ku bantu bari bateraniye hariya ku Mahoro Stadium. Miss Jojo, iri jambo riragusigira iki cyangwa se rikwereka ko ni imyaka 5 ati ni wowe atari ko ntabwo ari njyewe gusa ati ni mwe ni twe kandi turi hamwe nk'uko asoje abivuga ati twebwe tuzabikora. Biraguha izihe mbaraga, biraguha iyihe mipango mu byo uri gupanga byose muri iyi myaka? Urakoze. Icya mbere numva nkura muri ino jambo, icya mbere cyo ni ukuvuga ngo ibyo turi butegereze muri iyi myaka 5 biraba inspired cyangwa biraturuka mu byo twabonye muri iki gihe cyose His Excellence amaze ari umukuru w'iki gihugu. Ni ukuvuga ngo twabonye results cyangwa se twabonye ibintu bihinduka bikaba byiza. Ni ukuvuga ngo nimba avuze ati icyo mvuze ndagikora, twarabibonye ko gikoreka. Nimba hari ahantu hari ikibazo, twarabibonye ko gihagurukira. Urumva rero kuvuga ati ibyo twagezeho kuba twarabiharaniye, harimo no kuba twabashije kwitora, kwihitiramo utuyobora mu buryo bwa democratic, donc bwa demokarasi. Akavuga ati ibyo twifuza kugeraho bishobora no kuba byiza kurusha, kandi ntabwo ari inzozi, ni ibintu bishoboka. Numva yuko byerekana yuko mu by'ukuri hari icyizere, hari icyizere gikomeye yuko u Rwanda ruri kwesa imihigo n'uyu munsi, ruri bwese n'indi narenze. Rero warumvuze uti nkanjye birambwira iki nk'umunyarwanda, nk'umuntu uri muri runo Rwanda, uyu mugabo agiye kudutegekamo indi myaka 5 nk'uko twamwitoreye. Of course birambwira ko nimba hari igitekerezo kiza mfite, ni akanya ko kugikora, kuko ni umwanya wo gukora ibyiza, ni umwanya wo kugera kuri bya bindi birenze n'ibyo twagezeho. Kandi uriya ni nabyo yanavugaga ati ntabwo ari njye wenyine, namwe murimo, ntabwo ashobora kubyikoresha wenyine. Abanyarwanda batabimushyigikiyemo batabyubaha, kuko burya no kubaha ibyo uri kugeraho no kubirinda ni uruhare rwa buri muntu wese, no kureba uruhare rwa kavugutse njyewe Lucky cyangwa njyewe Jojo ni igiki kintu ushobora gukontribuwa muri kino gihugu. Ni gutyo rero mbyumva, kandi ndatekereza ko kubera ko byakunze nk'uko nawe yabivuze ko byakunze imyaka yose ishize, iyi myaka 5 bizakunda binarenge. Tunibuke ko turi no mu gihe ibihe biri kwihuta. Kera iki proje warayitangiraga bigasaba imyaka 5 ugere kuri kucyo igendereye kugeraho, ariko ubu ngubu umwaka umwe cyangwa ibiri umuntu aba yageze ku kintu runaka. Urumva rero ko ni ijambo riri optimistic kandi rijyanye kuko na reality y'ibyabaye n'ibyo tuzi twebwe abanyarwanda ndetse n'ibyo dutegereje kubona. Twebwe urubyiruko, twebwe abanyarwanda, twebwe muri rusange, iri jambo cyangwa se no kugendana nawe
tureke kuri wowe urubyiruko muri rusange tubyitwaremo gute kugira ngo nkuko yavuze ati tuzagendana kandi turi kumwe turi bamwe turagendana mu buhe buryo ya nibyo navugaga buri muntu wese afite ikintu ashobora kumarira igihugu cyo buri muntu wese afite contribution ushobora gutekereza ko wenda kuko utari mu nzego ziyoboye igihugu cyangwa se kuko utari muri za ntebe dusanzwe tumenyereye ko arizo zituma ibintu biba ugatekereza ko nta ruhare ufite ariko nibyo navugaga mu gihe ufashe icyemezo kiza urana mu buzima buri gihe tuba duhura na choices tuba tugomba kugira amahitamo hari ahantu byanze bikunze ugera ukaba ugomba guhitamo hagati y'ikintu kiri bukugirira inyungu wenyine cyangwa kiri bugirira inyungu abandi iyo uhisemo ukavuga uti ngiye ngiye gukora ikigirira inyungu abandi buryo ba utanze umusanzu wawe iyo uhuye n'ikigeragezo wavugaga ku rubyiruko muri iki gihe haravugwa ibibazo by'ibiyobyabwenge n'urugero uyu munsi umwana w'umukobwa cyangwa umuhungu wicaye ari kubona ikiyobyabwenge imbere ye afite ubushobozi bwo kukibona no kukinywa ariko akavuga ati mpisemo ikindi kintu kitari kintu nta wundi muntu ndi hejuru suko polisi ndeba cyangwa iki ariko ndashaka kugira amahitamo meza akakihorera agahitamo kuba soba uwo muntu abatanze umusanzu kuko umusanzu wa mbere ni wowe uri clean ni wowe uri soba so amahitamo rero duhura nayo buri munsi agenda twereka ko koko turi gutanga wa musada wacu yaba ku gihugu yaba ku migambi His Excellency yavuze ko afitiye kino gihugu yaba no ku banyarwanda muri rusange ariko uhereye kuri wowe ubwawe urubyiruko rero ntabwo natinya kuvuga ko ruhura n'ibintu byinshi cyane biru threatening cyangwa se birumenasa ku buryo rutitonze usanga ari rwo rwaguye mu byago cyangwa rwagize ibihe bibi cyangwa se rwagushije abandi banyarwanda hahandi batagomba kugera rero urubyiruko byo rufite uruhare runini kandi tunibuke ko igice kinini cy'abanyarwanda ari abajene so urumva rero ko ni ikintu gikomeye urubyiruko rufite gukora urakoze cyane mbere yuko nza muri igikari holiday camp reka banze tusubira inyuma ho gatoya ahahise hawo habona gute wasobanura gute kuri wowe iyo wicaye jojo waririmbye ariko uyu munsi jojo ntabwo ari ukwanga kuririmba ahubwo ni uko yamahitamo hari acyo wahisemo ariko uyu munsi nanone ntiwagiye kure y'urubyiruko kubera ko uri kumwe n'urubyiruko uyu munsi niba wicara n'abakobwa barenze ijana mukiga bakiga amateka y'u Rwanda bakiga n'uburyo bagomba kwitwara muri sosiyete nabyo aba ari ikintu cyiza ariko reka tujye kuri jojo w'umuziki jojo wahahise ni iki wibuka mu hahise hawe mu muziki muri entertainment ya mu hahise hanjye rero ni ahantu nishimira kubera ko mu gihe cyabyo numva narakoze icyo nashakaga njyewe ntangira kuririmba ntago nari umuntu ukunda spotlights cyane ntago nari umuntu ukunda ko abantu bandeba cyane sinakundaga ubustari muri rusange ariko numvaga mfite message numvaga mfite icyo kuvuga nararebaga nkabona ibyo byabindi ngira ngo wanavuga gati contribution yacu ni iyihe nkubyuka numva hari ikintu abantu batavuga kandi babura kuba bavuga wenda rimwe na rimwe gukritika imwe mu myitwarire abantu bagira rimwe na rimwe kuvuga ibitagenda neza n'ibindi nk'ibyo ngibyo rero ako kahise kanjye nagakoresheje mu mpano Imana yampaye mbasha gutanga message hanyuma igihe cyarageze mbona ko message numvaga nifuza gutanga narayitanze kandi numva yuko mfite aspirations cyangwa numva mfite intumbero yo kuba undi muntu wo mu rundi rwego ruriya narubayeho ndanarukora kandi narugiremo ibihe byiza ariko igihe cyarageze mbona ko hari urundi rwego rwisumbuye njye ndufata nk'urwisumbuye numva nshaka kuba mu ngomba kubariza exactly so navuga rero ko nakuze narakuze donc nagize ibihe byiza mu kahise kanjye nko kwavugaga uyu munsi ndahandi ndi umumama ndi umuprofesiyoneli mfite akazi nkora nita ku muryango wanjye ndetse nkagerageza no kugira ibindi bikorwa nakora bishobora kugira abandi bantu bifasha rero ndashimira Imana ko inzira nzira ndanyuze ntekereza ko ari byinshi zanyigishije kandi hari n'abandi zigishije zitari njyewe gusa ariko uyu munsi ndatekereza ko abantu turi bukomeze kwiga kuko buri experience umuntu agenda agira hari icyo imusigira hari n'ikimwigisha mfite inshuti nawe ufite inshuti nk'uko na barista cyangwa se n'abandi bantu badukurikiye bafite inshuti hari igihe uhitamo inzira inshuti zawe zikakuganza ariko ntekereza ko inshuti zawe zitakuganjije abo mwabanye muri entertainment wabigenje gute kugira ngo wa murongo wa jojo wundi ushaka urundi rwego ajye muri uru rwego ntibamuganze ngo asubire kuririmba yego kuko byose wabikora yego igihari rero navuga ngo burya amahitamo
ni ikintu buri muntu wese agomba kwitonda ni nabyo navugaga umbaza uti urubyiruko urabona ndavuga ni amahitamo niho aho niho ubishingiye ibintu byose umuntu ashaka gukora mu buzima so mpitamo gukora umuziki n'urugendo nakoze kandi nabonye umwanya wo kubitekerezaho ngira ngo urabizi ko ntago nahembye ndi umwana muto cyane ndi umuntu rwose wabonye umwanya wo kubitekerezaho mwinjamo ndawukora ariko maze kubona ko hari ibindi numva nifuza kugeraho bitakira umuziki nabyo narije mbitekerezaho mu buzima rero ejo bundi nahoze ndeba aka video bagafashe mu byukuri mu ngando z'ubushize ariko narakarebye umuntu araga postinze ndavuga nka kantu ndumva n'undi nagasubira muri ka rero nka gusubiriremo ako kantu navuze ngo burya amahitamo ntagagora ntagora impamvu iyo ufite impamvu ituma hari ikintu wifuza guhindura cyangwa wifuza gukora kindi iyo mpamvu kayihanga amaso niyo abandi bagira izindi point of view ukomeza kwibuka ko ufite impamvu kandi ntago ari ngombwa ko abantu bose bagira impamvu nk'iyawe cyangwa ko bayumva sometimes hari ibintu wowe uzumva ariko abandi bantu babyumve nkawe so navuga rero ngo ntago nigeze ngira pressure yo kugira amahitamo yandi kuko ndi umuntu ngira ngo wenda mfite niyo character yuko iyo nahisemo ikintu nkihitamo rwose kandi nkakijyamo abantu bamaze kubyemera rero ayo niyo mahitamo nagize kandi abantu hamwe nuko wenda hari abababaye nabyo ntago nabura ku recognizing hari abantu rwose bakundaga cyane muziki wanjye n'uyu munsi bakinyandikira bambwira tuzagaruka ryari ibyo rero bibaho kandi ndabyumva ndanabi recognizing nkanemera ko mu byukuri ni ibintu byiza ni ibintu bikoreka ko abantu baguhaye agaciro kandi bakunze ibyo wakoze ariko hamwe n'ibyo byose hari n'izindi mpamvu umuntu areba akavuga ati oya ndumva nanone hari urundi rwego maze kugeraho hari yindi personalite numva ndiyo ngira ngo wowe nubwo gwose uri umunyamakuru ariko showbiz urayimenyereye showbiz ntago ari ikintu cyoroshye buriya bari abartiste nibo kajya mumabona ngo bajya bakunda kubivuga bakabiririmba imvune z'abahanzi n'ibindi bintu by'abantu bagatekereza ko kwako mwebwe muhura nabo muri kuba entertained cyangwa muri mu munezero ntago mumenye yuko ari akazi kagoye gafite n'ibintu byinshi gasaba rero nahisemo kuvuga nti aka kazi ndakaretse reka moving on nundi muntu mushyashya hari izindi ntumbero numva mfite mu buzima bwanjye hari ibindi numva nifuza kugeraho hanyuma umuziki ndawureka nkomeza rero ubuzima rero amahitamo yanjye rwose numva ndi comfortable nayo kandi nabo twaganiriye of course bamwe ntago babyumva abandi barabyumva ariko niko bigenda ntago buri gihe abantu bose bazemeranwa nawe nice uyu munsi ari umwana w'umukobwa udukurikiye mbere y'uko naninjira muri igikari holiday camp ariko uri muri entertainment uri mu myidagaduro ariko ikintu watangiriyeho ni cyiza ati ni ibihe byanjye nagize kandi bigira mu bihe byiza nagiremo ibihe byiza ariko bigeraho nanjye numva ko ngomba kujya mu rundi mu kindi cyiciro yitware gute muri ibi bintu muri bya bihe wewe wanyuzemo kandi ukabinyuramo neza ufite akazi kawe utunze umuryango nta kibazo na kimwe ufite yitware gute muri entertainment yitware gute muri imyidagaduro kubera ko nk'uko umaze kubivuga biragoye hari ibyo wanyuzemo kandi wabinyuzemo uyu munsi ni jojo turi kumwe ufite igikari holiday camp yitware gute kugira ngo ejo n'ejo bundi nawe azagere ku musaruro runaka hari ikintu abanyarwanda dukunda kuvuga ngo indangagaciro ye iyo nitegereza ntago mbona abantu bumva neza icyo bishatse kuvuga byabaye buzzword you know byabaye ijambo abantu bakoresha gutyo bihitira bumva ko ari ikintu indangagaciro ni ikintu cyiza ariko abantu ntibumva icyo bishatse kuvuga nibyo biragaruka kuri cya kintu navuze cy'amahitamo ushobora kuba uri umwartiste ushobora no gukora undi mwuga uwo ari wo wose ariko uri umwana w'umukobwa rekaba ariho dufatira cyane cyane ko mfite particular thing ku bana b'abakobwa amahitamo ni ikintu gikomeye nk'uko navuze ntago ari ngombwa kuhitamo iby'abandi bantu benshi bahitamo ariko ndagaruka ngo ese uhitamo ugendeye kuki cya kintu nari mvuze ngo indangagaciro indangagaciro ni ukuba ufite ikintu uri convaincu nacyo ko kino kintu ari cyo cyiza ku buryo udashobora kwemera kugitakaza ubona niyo mpamvu byita indangagaciro nubwo ngo wowe urireba ukavuga ngo iki kintu ngitakaje kandi mbona ari indangagaciro kano gaciro naba ngatakaje nicyo bishatse kuvuga exactly so ndashaka kugumana iyi ndangagaciro n'abantu nibazajya bandeba bazajya bambonamo iyi ndangagaciro rero umwana w'umukobwa uri muri showbiz ntago yorohewe mu by'ukuri reka tubivugishe ukuri kuko buriya challenge nanone navuze ngo challenge abahanzi bahura nazo ni ndende ariko none z'abakobwa bahura nazo n'izindi ziri ku rundi rwego so nimba rero wiyemeje gukora showbiz menya yuko uzagira sometimes amahitamo akomeye menya yuko
uzaba challenged kure kuri ndangagaciro zawe. Deja nimba nta ndangagaciro ufite icyo ni ikibazo ubwacyo. Njya nkunda kuganira n'abajeune nganira nabo nkamubwira nti ase ufite inshuti magara wumva ugisha inama iyo utari sure. Bamwe bakambwira ati yenda yifite ni inshuti yanjye mugenzi wanjye twakambwira ni uwo rero mufite imyaka imwe murareba kimwe. Ukwiye gufata nk'umuntu nka mama wawe cyangwa undi mutante wawe cyangwa undi muntu ubona ko afite urundi rwego atameze nkawe kugira ngo yajye gufasha kureba ibyiza ibyiza mutari mu kigero kimwe mutari muri bimwe kugira ngo agufashe kureba ibyiza mu gihe wowe amaso yawe yahumye kuko amaso y'abajeune arahumye sinaye abajeune gusa abantu bose burya ntago tugira blind spots twese tugira ahantu tutabasha kujajinga neza so nkavuga rero nti ikingenzi muri byose n'ukumenya amahitamo yawe ukamenya indangagaciro zawe kandi ukazirambaho ntuyigere uzirekura ntiwigere uzitesha umwanya ukomeye wazihaye mu buzima bwawe nubwo wabona ko hari icyo ubutakaze kuko icyo ni cyo kigeragezo bishatse kuvuga so mu magambo avunaguye numva ari cyo kintu navuga nkanavuga nti reka mvuge ngo ku giti cyanjye nkanjye impamvu navuye mu muziki wenda tubigarutseho gakeya nuko hari ahantu bigera ukabona ko yego abantu barakureba barakwitayeho ariko bari kureba ikinyuma kurusha icyo uvuze ukagera ukavuga uti okay ndumva abantu barandebye bihagije ndumva naravuganye nabo ubu none ndashaka ko batongera kumbona ariko bagiye bumva icyo mvuze urumva nta mahitamo nagize n'uwo mwana w'umukobwa rero agire apanga avuga ati ubuzima bwanjye buzagenda gutejo hanjye hazazameze hate nimba ushaka no kuzakomeza muri show business nzabikora ne ariko ku buryo mbikora mu buryo umuntu wese azabireba akabyubahiriza akabona ko ndi umuntu ufite indangagaciro reka ninjire mu gikari niki cyatumye utekereza igikari n'amafoto wenda director Caleb araza kumfasha tuyashyire muri screen wari ufite ahahise habi ku mwana w'umukobwa byakubabazaga byakwicaga mu mutwe ukavuga ati niki nakora kugira ngo umwana w'umukobwa ejo azaba ari umukobwa uzavamo umugore mwiza niki cyatumye utekereza igikari igikari ntago navuga ngo nagitekereje kuba ko nagize akahise kabi ahubwo nagira ngo nakera nkiri muri show business ni ikintu nakundaga kujya nkora nagerageza kuganira n'abana b'abakobwa no kujya inama kubera iki twese twakuze ukuntu gutandukanye hari igihe uhura n'abantu n'abavandimwe n'abajeune waganira nabo ugasanga ntago hari ibyo batumva cyangwa se hari ibyo batabonye amahirwe yo kuganirizwaho reka mbivuge gutyo cyangwa se ikindi kintu surutu wenda ubwo turagaruka ku mpamvu z'igikari wenda ku giti cyanjye nk'umuntu apati yo kuba umwartiste nk'uko twabivuze mu gihe cyahise nk'uko nabikoze no kuba umuprofesiyoneli mu bundi buryo ariko ndi navuga ngo ndi umusosho waka ndi umuntu ukunda gukorana na sosiyete n'abantu muri rusange ngamije kureba ikiza cyabavamo narebye rero mbona umwana w'umukobwa akeneye umuntu umuganiriza ariko umuganiriza muri za termeze umuganiriza mu bintu yumva umusobanurira akamu ntamubwire gusa twe urabizi twese twakuze batubwira ngo haguruka aho ngaho genda ariko nta muntu ukubwiye ngo kubera iki maguruka ha harangiye kubera iki ariho heza so nkifuza rero kuvuga ngo reka kubera iki hatabaho intervention yo kuganiriza abana b'abakobwa ariko atari nka mwarimu cyangwa atari nka mama ahubwo ari nk'umutantine ari nk'umuntu w'inshuti yawe byaba nakubwiraga kugira umuntu best friend wawe ariko wakugira inama kandi akumva nkavuga nti rero akenshi urabona abana b'abakobwa impamvu batavuga nuko umuntu iyo akubwiye ikintu uramujajinga uramubwira ibyo ntibibaho ni gute ushobora gutekereza ibintu nk'ibyo ukanasigarana ishusho ye itari nziza so nifuje rero gushyiraho iyo platform yo kugira ngo abana abo bakobwa hajye habaho kuganira nabo hahandi bisanzuye bumva ko ibintu byose ibyo navuga ibyo ari byo byose uyu muntu ntabwo ari buntware nabi kandi ikindi abana kuba bashaka kubuildinga certain image cyangwa bashaka kwereka image runaka ababyeyi babo atinya kumubaza iki kintu iki n'iki kugira ngo atabadiza point twe umubyeyi we bitamubabaza so, ku buryo hari n'ibyo tuganira mu gikari abakobwa bakavuga ati muzabibwira mu rugo se twabwira ati oya ibyo mu gikari biguma mu gikari kugira ngo na cya kindi yumva yifuza kubaza kibaze na cya kindi kimutera ubwoba akivuge n'ibindi nk'ibyo ngibyo urumva rero navuga ko ariho hantu igitekerezo cyavuye wenda nongeyeho n'ikindi kintu cy'uko abantu benshi bashobora kubona nk'amafoto bakabona ko ari abayisilamukazi yego icyo kintu nashaka kugarukaho yego nabibonye ni abayisilamukazi kandi ufite abandi bashiki banjye batari abayisilamukazi yego biraza kugenda gute kugira ngo nyine tubibure igitekerezo nibyo ngiye kukubwira hari njyewe urabizi ko ntabwo navutse ndi umwisilamu ariko aho nabereye umwisilamu
hari byo nabonye muri societe musulmane wenda ntabonaga aho narindi imbere noneho ndavuga nti ese ni gute aba bana aba bakobwa cyangwa aba uru rubyiruko muri rusange rwabasha kugira ubwo ndavuga mu rwego rwo tuvuge nk'ukuntu abantu bakura babaganiriza ibyo twavugaga ugasanga nk'abona huye nabo benshi ntwaze ku muislamu nasanze benshi bafite ibyo bakora cyangwa bavuga ariko batazi impamvu yabyo cyangwa se nsanga abana b'abakobwa wenda ngira ngo sindamenye indi mpamvu ngo nkorero sheshe iri deep ariko nkasanga bafite intumbero ngufi arumva ko ashaka gushaka bigahita birangira nyamara muri iki gihe turi mu gihugu gitanga amahirwe turi mu gihe gitanga amahirwe nkavuga nti kubera iki ntabona abana b'abakobwa benshi b'abayisilamu kazi bahaguruka bafate opportunity bashake bourse kandi bumve ko badafite isoni zo kuba abaprofessionnel so ni gutyo rero nanjye nk'umuntu w'umuyisilamu ushya nagendaga mbiganira n'abandi b'abayisilamu nkasanga ntago muri make bibujijwe ahubwo ni imyumvire y'abantu navuga rero ngo igikari cyatangiye yego gifite umwihariko ku addressinga cya kibazo cy'umu societe musulmane ariko ntago ari gusa aho ngaho ni ukuvuga ngo n'ubushize dukora igikari twari dufitemo umwana w'umukobwa utari umuyisilamu kandi nta kintu byari bimutwaye ndetse n'ubu ngubu nitukora igikari ntihagira umuntu wifuza kohereza umwana we nta kibazo pe kuko nk'ibyo tuganira bya kiisilamu usanga ari nka rimwe kabiri cyangwa gatatu ku ijana ibindi ni ibintu umuntu uwo ari we wese byamugirira akamaro kandi ngira ngo natwe uburyo twakuzemo twize mu mashuri y'abakatolike jyewe nubwo bwose nabaye umuyisilamu ariko sinigeze mba umukatolike yes urumva twize mu mashuri kandi twahakuye ibintu byiza ni ukuvuga ngo ni hahandi ugenda ukamenya icyawe ni iki kitari icyawe of course ntabwo ari icyawe ariko icyawe ukagitahana so navuga rero ngo igo igikari kiremetse mu ndangagaciro dukora twebwe mu buyisilamu ariko zishobora kugira umuntu wese akamaro kandi n'ibiganirwamo ntabwo gusa ari ibya kiisilamu tuganira n'ibindi byinshi kandi turamutse ufite umuntu utari umuyisilamu utifuza kuba ari muri ibyo biganiro bya kiisilamu nawe tumuha spesiye urumva rero yuko turifuza ko hari ikintu kizakura uyu munsi navuga ngo turacyari mu by'ukuri mu ntangiriro kuko igikari tuzakora uyu mwaka kizaba kibaye cya kabiri ubundi ni icya gatatu ariko icya mbere sinkibara cyane kuko cyari nk'igerageza kizaba kibaye cya kabiri nyagikari kandi kizagenda gikura ubwo rero ku bushobozi bw'imana numva yuko buri muntu wese cyamugirira akamaro ntirengagije ko hari ibibazo by'umwihariko nanone biri muri societe musulmane cyangwa biri mu bayisilamu tuba twifuza ko nabyo tubikozaho agatoki abana bacu b'abakobwa bakabasha gutera imbere yes wenda mu masegonda makeya turaza kurebera hamwe bya bindi okay ntabwo uri buze kumbwira ngo n'uyu n'uyu niko bambwiye ariko uraza kumbwira ese mu gikari wasanze abana b'abakobwa uyu munsi bafite imbogamizi zimeze gute bahura n'iki challenges zitandukanye n'izo bahura nazo ese uyu munsi wabo ndi wenda bifuza no kugusanga nabo bari muri entertainment bashobora kuvuga ati Jojo wabigenje gute kugira ngo ejo n'ejo bundi nabo bagera aho bageze wenda turaza kubiganiraho uraza kunyereka ariko turaza no kurebera hamwe inyigisho ese mugira umwanya wo kugira ngo twige n'aya mateka y'u Rwanda nabo babimenye byose turaza kubigarukaho twe turi kuvuga ku gikari holiday camp urakoze kuvuga ko ntago ari ofwe byatangiye ari abana b'abayisilamu ariko nanone hari abandi batari abayisilamu nabo baje ntago bahezwa ikintu cyiza cyane kubera ko niko abantu bubaka ibyanjye n'ibyanjye n'iby'undi n'ibye ariko nanone dufite igihugu cyacu n'indangagaciro zacu tugomba kugendana kugira ngo bigende neza cyane hasabwa iki kugira ngo abo bana b'abakobwa baze mu gikari baze kwiga muze kubaha ibintu bishobora kubafashije n'ejo bundi uti hasabwa iki hasabwa ibintu byinshi kuko wenda ikibazo cyawe ko kitari precise mvuge ngo wese mana aya mafaranga cyangwa iki reka mbivuge en general so ni ukuvuga ngo kugira ngo igikari kibe cya mbere of course habaho ubushake ntabwo ari ubwanjye njyenyine reka mfate umwanya wo gushimira abantu bose batanga umusanzu wabo mu gikari nubwo navuga ngo ninjye initiator cyangwa ninjye watangije igikari ariko igikari ntabwo ari ikintu wakora wenyine igikari ni ikintu gisaba imbaraga zitandukanye amaboko atandukanye ay'ubwenge amaboko ameze atya uburyo butandukanye bwose amafaranga byose birakenerwa kugira ngo ibikorwa nka biriya wabonye bya holiday camps bigerweho so gikari events rero ari nayo initiative iyoruganiza bino bikari cyangwa izi ngando ni ikintu duhuriyemo n'abandi bakobwa n'abandi badamu ndetse n'abagabo bose bumva hari umusanzu batanga ku kintu nk'icyo ndetse n'undi wose washaka kumva yatanga uwo musanzu rwose ntago abujijwe ikindi ariko gikenerwa cyane ni ababyeyi
kubyumva kubera ko abana abana baba minera benshi muri bo wenda ubushize twafashe imyaka myinshi itandukanye kuva ku 12 kugera 23 ariko nk'iki gihembwe nk'izi vacances turifuza gufata noneho imyaka yegeranye kugira ngo nibiganiro byorohe bibe byiza so 12 kuri 19 urumva ko aba majorite muri bona abaminero bisaba ko abyeba babyumva babona impamvu zabyo babona n'inyungu zabyo birasaba nanone yuko tugira environment nziza politically bitwemerera ibyo ngibyo alhamdulillah ibyo rwose turabifite ariko biranasaba ubushobozi dukura muri bari abana muri bari abakobwa bari buze muri make iki ni ikintu kidaharanira inyungu nta nyungu duharanira ahubwo icyo duharanira nuko ibyo bikorwa byabaho usanga rero abakobwa kugira ngo baze par exemple bisaba ko bagira amafaranga bishyura amafaranga ntago twebwe tuyatahana nta nayo ahemba kuko kugeza uyu munota abantu bari mu gikari batanga umusanzu wabikora ku mutima wabo mwiza ni aba volontaire babikora ari ukwitangira urwo rubyiruko aya mafaranga rero niyo dutekeramo abo bajene niyo duguramo ibikoresho ibyo twigiraho urumva ko nakubwiye ko ntago ari classroom modo ahubwo ni exchange ni ukuganira nabo tubumva cyane kurusha uko twe dufite ibyo kubabwira kuko twaje no gusanga abajene muri iki gihe bafite information z'ubwoko bwose kandi ni muri age of information byo turabizi ntago biri surprising nuko sometimes ntago twibuka ko umwana wa myaka 12 afite amakuru nkabi ufite uratungurwa so abana rero bafite amakuru ahubwo twebwe akazi kacu nuko bafasha gutoranya meza namabi muri ya makuru bafite nuko bafasha kumenya yuko hari byo bashobora kujajinga nabi kubera ko bakiri bato nuko bafasha kumenya ko hari uwo bagomba kugira bizera bashobora kugisha inama nibyo byari nakubwiraga nuko bafasha kuganira bya biganiro abantu batinya twavuze wende by'imyororokere iby'iki ariko burya ni by'amateka ya kino gihugu hari abantu bagifite ubwoba bwo kubiganira so urumva ko hari byinshi cyane tuganira nk'uko rero warumbaje uti hagomba iki nabo bantu baza kubaganiriza nabo baba bakenewe kuko nubwo rwose tuganira ntago nabaganiriza njye nyine bisaba abantu batandukanye bafite expertise zitandukanye bashobora kuganiriza abana b'abakobwa bakababonamo yuko koko babaremye icyo cyizere urumva rero ko ni ikintu gihurirwaho n'ibintu byinshi na n'ubushobozi butandukanye na capacity zitandukanye n'ubushake bw'abantu batandukanye kugira ngo kibe cyagerwaho ariko kuko twagikoze kandi kikemera dufite icyizere yuko tuzakomeza kugikora kikemera ari nabyo navugaga umuntu wumva afite umusanzu yatanga rwose ntibizamubuze kutugana mu gikari buriya iyo umuntu afite initiative runaka akagera n'imipango ye yapanze neza abafite n'impamvu ariko bikora ariko iyo abikoze hari igihe aba nategereje kureba resulta ese umusanzu noneho biri gutanga n'uwuhe ese ibisubizo ndi gutanga nibyo ndi gutanga ari cyo biri gufasha ubona wavuze ko ubwa mbere twari turi kugerageza haza ubwa mbere noneho bwa nyabyo n'ubwa kabiri wenda bugiye kuba ubona umusanzu watanze ari uwuhe cyangwa se aba mbere wabonye bagiye bafite iki bagiye bahindutse gute cyangwa se bajyanye iki wakoze cyane kuri icyo kibazo buriya imishinga ni myinshi ari kwitanga resulta ni miki cyangwa se ushobora gutrackinga resulta ni miki twebwe uburyo bwacu bwa mbere tugerageza kureba ikivuyemo nuko abakobwa barangije ingando nk'ubushize twamaranye nayo iminsi 14 nyuma y'iyo iminsi 14 twabahaye survey kugira ngo turebe icyo batahanye ese wakunze iki ese wumva ufite uwuhe mugambi kubera iki nyuma y'izi ngando aho ni ahantu hambere twarebye ibyo abakobwa batahanye ariko tunaganira n'ababyeyi tugerageza kuganira n'ababyeyi baduhaye abakobwa tukababwira tuti se mwabonye impinduka hanyuma mwebwe nk'ababyeyi mwaduha iyihe feedback murabona ari iki dukwiye gushyiramo imbaraga murabona ari iki kibura murabona ari iki cyagenze neza muri izo muri ubwo buryo rero nakubwira bubiri at least kugeza uyu munota tumaze gukora nuko twabonye resulta nziza abana b'abakobwa kuko niyo binjira niyo baje tubaha nanone save kugira ngo tubone uko dukompara winjiye niyo utashye so nko muri iyo save rero abakobwa bagaragaje rwose yuko hari ikintu cyahindutse muri umukobwa arabwira ati njyewe ntabwo nari nzi ko nshobora kuba umuprofesiyoneri mbyemerewe numvaga byanze bikunze buranzashaka nkaguma mu rugo gusa ariyo mahitamo yanjye yonyine nubwo nayo atari amahitamo mabi buriya abantu bajya batekereza ko umumama uhitamo kutajya mu kazi akaguma mu rugo ari ikibazo kandi burya igihe abikoze yabihisemo atari uko yabihatiwe ntabwo ari ikibazo kuko mu rugo haba ikintu gikomeye cyane abantu batajya baha agaciro kurera abo bana cyangwa kubatoza izo ndangagaciro
hari iyo ari wowe ubyikoreye nka mama wabo ntago babimeze nk'iyo ari undi muntu ubikoze nabyo bifite agaciro kabyo nuvuga ngo icyo tuba dushaka cyane cyane abo bakobwa nuko bamenye ngo amahitamo na yawo nahawe ko buryo wahisemo unamenya uko wi juggling iyo bibaye byinshi unamenya icyo uhagacura unamenya gukora sacrifices za ngombwa umva rero nk'ibyo byose ni ibintu umwana w'umukobwa twaganiriye utubona umwanya wo kubicacura ukabona abatubwiye ati ntago jewe numvaga mfite numvaga nta kindi cyo gutekereza ariko naje gusanga hari ibyo gutekereza byinshi numvaga ko ariko bacu turi abakeneye ntashobora kuzagira ikindi kintu ngeraho ariko mwambwiye ko hari amarinki nshobora gusabaho scholarships mwambwiye ko mwanyeretse ko bishoboka ko nshobora kubona bourse ndumana ntago nari nzi ibi bintu by'u Rwanda nibwo bwa mbere twabiganiraho numvishe rwose ahubwo bihari ibintu bitangaje n'abandi bantu bakuye kumenya urumva ibyo bintu byose umuntu uyu mwana w'umukobwa ufite imyaka 14 15 abikwandikiye muri feedback bifite bifite valeur ikomeye cyane icyo ni kimwe ndetse no kubabyeyi ababyeyi nabikubwiye uko bamwe mu twabaje kuganira barabyishimiye cyane banatwereka ko abana b'abakobwa batashye ari abandi bantu batashye ari abantu bazi gusenga batashye ari abantu bubaha ababyeyi batashye ari abantu bicana n'ababyeyi babo bakababaza ibibazo biri challenging baravuga ati ntago turishimye turishimye turabona ko abakobwa bacu hari ikintu batahanye navuga rero ngo wenda nubwo igikari nkuko nabivuze muri make turacyakura ntago turageraho twumva dushaka ko igikari kiba kiri ngo wenda nibyo bintu tujye tubibasohorera muri raporo neza tubishyire hano kuri screen n'abandi bantu babirebe ariko feedback zirahari kandi ni nziza icyo rero nicyo kintu cya mbere kitumotiva mu byukuri motivation cyangwa umushinga nk'uyu ni umushinga usaba imbaraga n'umwanya niki kandi abenshi muri twe gusanga natwe gacu dufite akandi kazi dufite izindi nshingano dufite ingo tugomba kwitaho kugira ngo ubone ko kanya uvuga iki kintu ngiye kugikora nta zindi nyungu ufitemo nuko uri motive iyo ubonye rero feedback nk'iyo motivation nayibona pe yo umuntu ari gukora ikintu cyangwa yateguye ikintu bituma nibaza ubuzima yakuriyemo ubuzima bwawe ukiri muto ya n'ubuzima bumeze gute kuva primaire se ubuzima nakuriyemo wenda tugiye kubihuza n'igikari reka mvuge ko ndi umuntu ndi umwe mu bantu babonye amahirwe menshi arenze abandi nshobora kubivuga gutyo ukagira ngo wenda ubuzima naho hemo buri that shiny ariko nakuze ndi imfubyi ababyeyi banjye papa wanjye ntago nigeze mumenya ko yapfuye mfite amezi atandatu mama wanjye yapfuye mfite imyaka 11 byumvikana rero ko nakuze ndi imfubyi ariko amahirwe nagize nuko imana yampaye umuryango nkunda barankunda ku buryo nta na rimwe nigeze numva ntari mu rugo ayo ni amahirwe nagize ndetse nabashije kuganirizwa ndi umwana ibintu nakuze nkasanga abandi bana benshi amahirwe nayo bafite ni ukuvuga ngo yaba mama wanjye urumva ko mama wanjye yapfuye mfite imyaka 11 ariko nkubwiye ko ibintu byinshi byo mu buzima nabiganiye nawe mbere y'uko yitaba imana biba bimeze nk'ibitangaje kuko nari mutope n'ubu nanjye ko mfite umwana afite abana babiri b'abakobwa mba nibaza nti ubu nzabasha kubabwira ku myaka mama yabimbwiriyeho urumva ko nagiriwe navuga ko nagiriwe ubuntu mu by'ukuri ndetse na nyuma ababyeyi banjye bamaze kwitaba imana umuryango nagize n'abantu nicaranaga nabo nkababaza kandi nabo bakansubiza ayo mahirwe narayagize ariko icyo nabonye maze kugera mu bandi bakobwa muri interinahe nasanze ari njyewe ufite ayo mahirwe abandi batarigeze bayagira ngira ngo hari nicyo kintu kintera n'ishyaka ryo kumva ko icyo kintu nkwiye kuba ngikora kuko kuba ayo mahirwe narayagize nta ruhare nabigizemo ni impano y'imana ubwo rero nimbyo mpano narayibonye nkwiye no kuba hari abandi nyigezaho icyo ni kimwe ariko ikindi ni umuntu uri outspoken cyangwa ndi umuntu uvuga ibitekerezo byanjye ndi umuntu ubasha kwiexprime so nkareba nkavuga ikindi kandi ndi umuntu w'umustar abantu bakiri recognizing ngo uriya ni Miss Jojo arahise kandi hamdurira at least nta muntu urambwira ngo Miss Jojo urahise ariko tukuziho ibi bibi kugeza uyu munota cyetse wenda nimba batabimbwira nimba muzi bibi muzabimbwira cyangwa umuntu ugihisha ko biba bihari oya ntabwo suko ndi mutagatifu nanone ntihagire unyumva ngo yumve ko nshatse kuvuga ko ndi mutagatifu kuko sinanjye ndi umuntu ntabwo nabura weaknesses ariko kuba nkifite iryo zina n'umuntu mpaguruka najya kuri televiziyo hano akavuga ngo muze turebe Miss Jojo hari icyo agiye kuvuga nakwinjira mu biro by'umuntu nkavuga ni ngende Miss Jojo nivuza gukora iki akanyumva nayo ni impano nayo iri mu kahise kanjye iri mu buryo nakuze ibyo byose bifatanyiriza hamwe kunyereka ko mfite mission cyangwa hari icyo nkwiye kuba ngeza ku bandi mfite umuryango wagukunze nkagira n'imana yagukunze ariko nkagira n'abo bantu bagukunda ni gute wabihuje kugira ngo izina ryawe uyu munsi tube dufite Miss Jojo
udafite izina ribi ku buryo umuntu yakumva uwo ari we wese. Nanone biragaruka kuri za mpano Imana yampaye, kuba hari ibyo naganiraga n'ababyeyi, kuba hari ibyo nkiganira n'ababyeyi n'uyu munsi, kuba mfite umperekezo ushobora kungira inama, bigatuma wenda hari uburyo mbasha kugira amahitamo, wenda nanareba inyuma nkasanga atari amahitamo mabi. Izo iyo ni impano nabikubwiye ko ntago ari ikintu nakwirata, kuko ntago ari njye wakihaye, ni ikimana yampaye. So abankunda, umuryango nkunda, abajene bankunda, n'abandi bose bankunda, n'abankunda mu muziki, ntago mu by'ukuri ari ikintu navuga ngo nakoreye, kuko baravuga ngo I was happening like everyone else. Basically jyewe nakuraga ibije mutwe wanjye nkakora, wenda natekereje yego, ariko hari abandi benshi badafite ayo mahitamo, wenda kuko batabonye ubaganiriza ibyo. Hari abandi benshi batagize amahirwe yo guhura n'umuryango bakunda, cyane cyane iyi generasiyo yakuze nyuma ya Jenoside. Abantu benshi bararokotse ntibapfa, ariko bageze nyuma y'intambara ahubwo bahura n'ababahemukira gusumba ababagiriye neza. Ibyo byose ni impano z'Imana pe, ni impano z'Imana, kandi izo mpano y'umuntu azifite. Numva ko ikintu cyiza cya mbere ni ukumenya ko nawe hari icyo ugomba abandi. Uyu munsi ufite igikari holiday camp, ubushize twari dufite 99 abana b'abakobwa, 98 uyu mwaka cyangwa se ubu ngubu dufite bangahe? 150 200 cyangwa ubu ngubu navuga ko nibwo tugitangira kwandika abakobwa bifuza kuza mu gikari. Okay, biyandikisha gute? Aha, biyandikisha, dufite link online, kwandikisha online, dufite nimero ya telefone duha abantu bakatwandikira, noneho tukabaha link kuri WhatsApp, kuko twasanze ari byo byoroshye. Noneho abantu bakiyandikisha, dufite abantu bashobora kwiyandikisha uburyo bubiri. Dufite abantu bafite ubushobozi, ushobora kwiyandikisha agatanga n'amafaranga asabwa, nk'uko nakubwiye n'amafaranga yo gutunga abo bana muri iyo minsi, kubagaburira, kugura ibyo bikoresho dukoresha, no gukora guspending ibindi bintu by'ingando hatarimo kuduhemba twebwe, ariko hakaba mbere yuko ukomeza. Jyewe nka vasas ikiganiro cyacu tubakiri hejuru twirukira, reka dusponsoringe umwana umwe. Mureba se umwana umwe turamusponsoringa nka Vasas anda ya RBS, ibyo nari ngiye kugira akantu ka sponsorship. Sponsorship nangahe? Sponsorship ni 50,000. So ubwo twe tuzatanga 50,000? Yego rwose. 25,000. Nimwe Vasas gusa? Oya, ariko team hano twarewe. So nimero bashobora kuhamagara ni iyi, by the way. Nimero reka nyibahe. Nibyo byiza, kubera ko uyu munsi hari umuntu ushobora kwifuza gushyigikira, ushobora kumva igitekerezo kavuga ati ariko birafasha abana b'abanyarwanda. Reka mbanze wenda ngasobanure ko nabimaze kuvuga ko uko abantu bishyura. So hari abantu alhamdulillah ubushobozi bw'Imana bafite amafaranga, ariko hari abatayafite, kandi ugasanga ari nabo bagoye cyane, aribo bahura na za yego babikeneye cyane, kuko badafite n'ahandi hantu bahurira n'umuntu wabagira inama, badafite ahandi hantu bashobora kubonera encadrement yindi itari y'ishuri, ugasanga nabo baburiwemo. Rero ntabwo twifuza ko igikara abo bantu baburirwamo, niyo mpamvu tugerageza gushaka sponsorship. Nkaba nshimiye Vasas. So Vasas ifitemo n'abakameraman, ariko buriya twatanze sidutanze make we, cyangwa dufate babiri n'abadirekta karibu n'abakameraman. Niko umwe murabibona muti baza gukora inama naho cha ndabicaza. Yego, nimero ni 0792940619619. Isubiremo so 0792940619619. Abantu bashobora no kudusanga kuri social media zacu zitwa Igikari Tribe. Igikari Tribe wajya YouTube, Instagram, Twitter, Facebook na kubu ni X. Aho hose turahari, ushobora kuhabona information ukeneye. So ubwo rero abantu ba sponsoring nka emphasizing yo birakenewe pe, si ngombwa ko ubufite ushobora ku sponsoring umwana wowe uzi, kuko ushobora nk'ubu wowe Lucky hari umukobwa nduzi muri karitsi wanyu umwana w'umukobwa, ubona ko ubuzima babayemo na famiye yewe ndabishobora kubagura kubona izo 50,000 muri icyo cyumweru bibiri cyangwa icyo cyumweru n'igice tuzamarana nabo, ukavuga uti urumva urenterese kujya mu gikari, ubwawe ukaba wamwishyurira akaza. Ushobora no kuduha ayo mafaranga twebwe tukagira abo dufata tukabasponsoringa, tukakwereka ngo ngaba abakobwa mwa sponsoringa. Rero ni ikintu twifuza ko cyagera ku bakobwa bose, abafite ubushobozi, abadafite ubushobozi, bose bakabasha kugira akise kuri aya makuru, kuko
dufite icyizere yuko uwo tuzamarana iyo minsi mu gikari azasohoka koko hari urundi rwego rw'ubuzima yafashe. Okay. Turagitangira ryari? Igikari kizi vacances kiratangira ku tariki 30 z'ukwa 8 kirangire ku tariki 8 z'ukwa 9 ni minsi 10. So tariki 30 z'ukwa 8 kurangira ku tariki 9 z'ukwa 9. Z'ukwa tariki 8 z'ukwa 9 za bari dimanche. Hanyuma nkuko twabivuze twifuza kutarenza abakobwa 100. Ubwo rero wifuza kwandikisha umukobwa kugira ngo wenda iminsi itazarangira agasanga agiye hejuru y'ijana wenda ntabonye mu mwanya ya profit akamwandikisha nkuko navuze turacyakura wenda inshallah hari igihe tuzarenza ijana ariko tuba twifuza gufata abakobwa bahwanye n'ubushobozi bwacu bwo kuganira nabo kuko burya hamwe nibyo dukora nabo muri groupe tunaganira one on one tunafata akanya aho hari abatantine bahagije abakobwa umukobwa akaba yaza akabwira ati ndashaka ko tuganira ikintu iki n'iki ukamubonera umwanya so urumva rero nuko nguko bimeze. Ikindi kintu wenda navuga nuko twifuza yuko habaho initiative zitandukanye ntago ari igikari gusa n'undi wese waba afite contribution ashobora kwizana mu gikari cyangwa nawe akayikora wigeze kumbaza ikibazo wenda kare tutarajya muri break y'amakuru ni iki kintu twifuza kubona ni iki kintu niziherezo ruta dushaka kubona nizihe mbaraga dukene no gushyiramo. Initiative nkizi ni ikintu umuntu wese akeneye. Hari abari bubashe kuza, hari ababone wenda bitababereye bumva hari ibindi bashaka, ariko mu by'ukuri ni ibintu bikenewe pe. Kuko ikintu twabonye, basically ikibazo cyawe cyane ngo ese nizihe bezo twabonye zihari, ni iki byatweretse. Twasanze abakobwa bakeneye ibintu byinshi. Bakeneye kubaganiriza, bakeneye communication n'ababyeyi babo, ababyeyi baracyari za tradition, hari abantu badushaka kurera nkuko twarezwe. Shabiragoye udasobanura umwana kene kumusobanura kandi ukamutega amatwi utari kumurakarira kubera ko avuze ikintu ibyo bintu birakenewe. Hari ikindi kibazo gikomeye mental health ubuzima bwo mu mutwe ni ikibazo gikomeye. Hari abana benshi bakiri bato bafite ibintu bahura nabyo byaba ibyo babona mu miryango yabo byaba ibyo bahura nabyo personnellement bakabitsindagira bakabyicaraho kuko ari ibintu bibi bikaba bigakreye ihungabana muri bo. So iki cyo ni ikindi kintu twabonye mu gikari abana bakeneye umuntu baganiriza abana bakeneye yuko mubashyira psikologi mukabasha kumenya yuko bafite ikibazo kuko ntago umuntu ahaguruka ngo ashyire umuntu mu psikologi atamenye ko umwana afite ikibazo mukamenya ko abana ibintu bahura nabyo barabyankesa barabibika. Muri iyi minsi haravugwa ibibazo by'amadivorce ingo zitabanye neza abantu babanye nabi abashwana mu rugo exactement biriya bintu abana barabimira. Hari abana twaganiraga bakavuga ati "Ngiye ntabwo nzashaka." Kubera iki? Kubera ibyabonye mu rugo. Urumva ibyo byose ni ibintu biduha umukoro wo kugira icyo tubikoraho. Tukabwira abana ngo nubwo birabyabayeho nibuvuga ko ariko nawe uzaba. So uri Miss Jojo uri Iman ariko nanone hari abo mwabanye. Ariko mbere yuko tujya mu bo mwabanye wenda dusoza n'ikiganiro cyacu nabonye n'umuvandimwe Tiran yamaze kuhagera nawe arahita gukurikira. Mfite ifoto ya First Lady na His Excellency PK ndagira ngo wenda bayinshyiriremo kiriya gihe n'icyo wibuka iyo uyibonye gutya mind yawe ijya hehe yawe ifoto ko nyikundara mwayikuyeho ishaje gutya mwazaje nk'abantu original n'abitsi ifoto imaze imyaka myinshi pe ifoto ni nyuma ya campaign ya 2019 na 10 iryari amatora ya nyuma na cumi na kabiri mbere niyo mpamvu buno nk'ibi bihe bya kampeni njyewe mba mbirebesha ndi maso kuko kampeni nazibayemo iki gihe cyari nyuma y'amatora His Excellency yamaze gutsinda amatora atumira abahanzi n'abanyamakuru aduha umunsi mukuru 2010 exactly. So ibindi byo byari byabaye ndetse muri kado yatanze icyo gihe yatanze amatike icyo gihe under 17 bari bagiye muri World Cup muri Brazil muri Mexico voilà nuvuga ngo muri kado kuko yaraturebye buri kintu kintu duha atanga amatike abiri imwe ku artiste n'indi ku banyamakuru sponsoring abantu babiri ngo bazagende bajye kureba iyi World Cup. Ni iriya t-shirt mubona iriya t-shirt rero yari isinyweho n'aba artiste batandukanye n'abanyamakuru batandukanye bari muri iyo party bikaba byari ibirori. Urumva rero nk'abantu tuvuye mu bihe by'amatora njyewe mba ndi kwibuka ibyo bihe nkasanga koko byari byiza. So ni ibihe byiza ariko nanone sinabura kuvuga ko ni ibihe nanjye nishimyemo
mu buryo buri particulier kubera ko nagize umufana mwiza cyane utandukanye n'abandi Madame First Lady numuntu werekanye ko akunda umuziki numuntu wanyeretse yuko yakunze umuziki naririmbye ni numuntu twaganiriye angira inama ku cyo gihe ngira ngo sinzi niba mubyibuka wenda naka Na kantu ngiye kubahereza ariko uraza kugura twaraganiriye nigeze kugira amahirwe kuganira nawe niwe muntu wa mbere watubwiye urabyibuka ko twari tukiririmba tumeze nk'abari mu kiriziya dutya kuko twari tuzi ko ibintu byose ari bibi haratubwira ati ariko se iyo umuntu aguhamagaye akagwereza stage twe tukicara tukakubwira ngo hagarara hari imbere nuko tuba tukwizeye nkuko ajye hari ngo nawe ugire isoni aho hantu niho umunsi wa kabiri navuze ni amahirwe ya kabiri nzagere yo kujya kuri iyo stage nzamwereka ko message nayo mbise urumva rero ko ni umuntu bigaragara ko umuziki yawumvaga cyane n'urukandara cyawumva nkaba mushimira yuko iyo support yayerekanye ndetse agakomeza no gushyigikira abana b'abakobwa inshallah nawe kushoboza bw'Imana buriya hari umunsi tuzamutumira mu gikari akaza kureba abakobwa kuko turabizi ko bamuhora ku mutima hanyuma ikindi nta kintu cyiza giteye umunezero nko kuba waherekeza umuntu muri kampeni indi myaka yashira nanone akongera akaba ari gutsinda agakomeza agatsinda n'uyu munsi tukaba dukomeza kwifuza ko akomeza gutsinda nuko atangariza uruta ni amahirwe u Rwanda rwagize uriya mudamu wabiririmbye buriya yari yabirebye yaravuga ati abandi byari byabananiye ati uyu muntu yoherejwe kugira ngo yuhagire u Rwanda kare nari ndi kubyumva ndimo ndaza rwose dukwiye kuba tushima Imana okay next picture nsigajemo angahe nk'atatu gusa twigende nsigajemo atatu Tira and I'm coming for you Chanel na niki bamuvuga wa Chanel Chanel ni umukobwa mwiza cyane w'igitangaza twabanye mu bihe navuga ko ari nge nawe twasharingaga stage umwartiste mu by'ukuri ni umuntu ufite talent kandi wagerageje kwigaragaza kuva akiri umwana mutoya uyu munsi ni umuntu w'umuprofesiyoneli wigisha abandi umuziki yagiye kuwiga arawunonosora n'umudamu ufite famiye ufite abana urumva rero ko navuga ko ari umuntu ugeze heza mu buzima buriya iyo wakuze uri gukora ikintu ukunda kandi ushaka kandi uzi wishimye ufite umuryango burya Imana ibiri kuguha imigisha rero ni umuntu nkomeza kwifuriza imigisha ndetse nizera yuko urugendo rwe ruzakomeza kuba rwiza amen next director wanjye ari tayari cyane ne next one next ategereje ko butera no less butera rero nawe numukoga nibuka ukuntu yaje mu muziki ngiyewe nsa nkaho ngiye kusohokamo nari narawusohokamo kuko yaje no muri concert yange nyuma ndumva yarahari yaje kunsupportinga numukobwa watangiye bita bese byamusabye foro kugira ngo akure mu muziki ariko nicyo kintu nkundire foro buryo utanze foro zitanga umusaruro butera rero numuntu ndi very proud of her kubera ko yakoze akazi yinjira mu muziki awushyiramo umutima we umuziki uramukundira afite abafana benshi muri iki gihe ikindi kandi nawe ni umubyeyi je urumva nyine ko ndi umumama nange ndi kuriletinga n'abamama cyane yego ni umuntu umubyeyi ufite umuryango ufite ubuzima buri clean numva nawe ndi very proud of her nishimira cyane ibintu yagezeho yaba muri kariyeri y'umuziki n'umugabo we n'abantu b'abavandimwe tujya tuganira ndetse no muri mu buzima bwe busanzwe sinjya nta kazi ikintu cy'ubuzima busanzwe rero nawe numva mwifuriza ibyiza all right so last one ya nyuma nawe uragushyiramo ariko oh yeah ko numvaga nari ngufiteho comments giza Giza rero nawe mashallah numukobwa twaganiriye ndabyuka ku ifoto yazanye polemike cyane ariko ni umwana w'umukobwa twaganiriye ufite vraiment hazaza heza kubera ko at least mu byo naganiriye nawe wumva ko ari umuntu uzi ahajya umva ko ari umuntu ufite zandangagaciro twavugaga kandi kuri njye iyo mbonye umukobwa noneho wamuganira muri show business ibyo byane twaheragaho mba numva hari ikintu nifuza kuganira nawe ku buryo mufasha kutazarangara cyangwa ngo kururwe n'aya matara duhura nayo muri show business n'umukobwa rero numvisha afite vision n'umwana ukiri muto uri very talented rwose afite talape namwe ngira ngo muramibona ni ukuvuga rero ngo abartiste barahari bafite talent
nawe ndumva imana nikomeza kumufasha ikanamurindira mu byo yahisemo azatanga umusaruro kandi mwiza. So I wish her the best as well. Gusa n'umwana mwiza cyane naramukunze. Nice. Sante. So urakoze ngereka ngushimire wakoze ku mwanya wawe. Imana ikomeze ikongerere, ikomeze iguhe ibyiza, ikomeze kugeze kuri bya bindi bifuza kugeraho, kandi ikomeze gutiza izo mbaraga zo korera igihugu. Kubera ko muri ya myaka itanu umukuru w'igihugu yatubwiye muri speech ye ko turi hamwe, turi kumwe, turi bamwe, tugomba gukora bya bindi byose bitanga icyizere ku gihugu cyacu ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Ibyo uri gukora igikari anavuga ngo holiday camp ni camp izagirira akamaro u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange biturutse no mu miryango yacu. I wish you all the best, inshallah. Imana ikomeze ishyiremo imigisha. Sinzi niba hari icyo wasaba abanyarwanda badukurikiye muri aka kanya. Murakoze cyane. Nta kindi numva wenda navuga uretse kubashimira. Gushimira abanyarwanda bose, ndabizi ko bahari baduteze amatwi cyane cyane ko haba hashize iminsi cyane cyane. Yego. Hanyuma nkuko wabibona imihigo irakomeje. Ntabwo ari imihigo y'umuziki, ariko ni imihigo y'ibindi byiza. Kandi nzi ko umuziki muryoshye, umeze neza, ndetse n'ibindi byiza nabyo twifuza kubigeraho. So mwabyumvishe message yacu mu gikari, niyo ngiyo. Mutwizere, muduha abakobwa banyu, hanyuma munadushyigikire, munatugira inama. By the way, ntago inkunga ari ku sponsoring umwana gusa. Inkunga ashobora kuza kuganiriza umwana, hari no kuduha feedback, hari no kutugira inama, ariko kara kantu ntimuzakibagirwe mu byo muganira n'abakobwa. So urumva rero ko urubuga rurahari kuri ubu munyarwanda wese wakwifuza kugira umuganda atanga kuri initiative. So mbashimira cyane. Shukran. Urakoze cyane. Kubera ko waje hano ntabwo ushobora kugira mutansinyiye kuri board yanjye hari. Ubundi ite nakira tiran afite indirimbo nziza. Ya, wajya ugasinya nari. Urakoze cyane. Shukran. Yeah. Signature yawe aho ngaho. So I don't know. Aho ushaka inshallah. Aho ushaka tu. Se ko bahamaze azane n'ikindi. Nushaka usinye hano. Hano. Ay cyanje n'ikindi ba. Reka nshira. Eh, sawa. Nari aho ngaho sawa. Shukran. Arakoze cyane Miss Jojo. Reka mushimire. Wakoze kuza, arakoze cyane. Wakwigendera, igendere direct nta kibazo. Eh, bamwita barista damu. Barista nakene. Murakoze. Assalamu alaikum.